Baby, let me show you que je t'aime. Tugihura byari nk'abateme. Kuva ubwo nameshe kamwe, ndi mu nzira ifite ireme. Umuntu nakunze birenze, mu mutima ntuma n'agahenge. Rirarenga rikarasa, ndi kugutekereza. Buri mwaka tuzajya dukatakata keke, tujye buja twirira inyama n'imikeke. Niyo zahindura imirishyo, iyi love is a whole magical. Nza kubera butari isuku yobya uburarizi, nza kunda uruhari baby. Girl, I wanna dance tonight, me and you, let's go dance tonight. C'est la vie, c'est la vie. Gukundwa nawe no kubana nawe. C'est la vie, c'est la vie, oh, yo, yo. Kwa sababu nanipenda. C'est la vie, ni nka paradis kuza nawe, kugumana nawe. C'est la vie, c'est la vie, oh, sitokutenda. Kuva umunsi unsambaguza, umutima uhora ukumbaza, nibuka unganiriza ko ibi bizakomeza. Nshaka kugukunda kunda ntuzapfe ejo, aho unsize ariho uzansanga. Kugumana nawe mfite raison, raison, raison. Oh, je t'aime infiniment. T'es tout mon cœur et mes sentiments. Erega nakabuza nutsikira nzagusindagiza. Nza kubera butari isuku yobya uburarizi, nza kunda uruhari baby. Girl, I wanna dance tonight, me and you, let's go dance. Sababu nanipenda. C'est la vie, c'est la vie. Gukundwa nawe no kubana nawe. C'est la vie, c'est la vie, oh, yo, yo. Kwa sababu nanipenda. C'est la vie, ni nka paradis kuza nawe, kugumana nawe. C'est la vie, c'est la vie, oh, sitokutenda. Yeah. Baby, let me show you que je t'aime. Tugihura byari nk'abateme. Kuva ubwo nameshe kamwe, ndi mu nzira ifite ireme. Umuntu nakunze birenze, mu mutima ntuma n'agahenge. Rirarenga rikarasa, ndi kugutekereza. Buri mwaka tuzajya dukatakata keke, tujye buja twirira inyama n'imikeke. Niyo zahindura imirishyo, iyi love is a whole magical. Nza kubera butari isuku yobya uburarizi, nza kunda uruhari baby. Girl, I wanna dance tonight, me and you, let's go dance tonight. C'est la vie, c'est la vie. Gukundwa nawe no kubana nawe. C'est la vie, c'est la vie, oh, yo, yo. Kwa sababu nanipenda. C'est la vie, ni nka paradis kuza nawe, kugumana nawe. C'est la vie, c'est la vie, oh, sitokutenda. Kuva umunsi unsambaguza, umutima uhora ukumbaza, nibuka unganiriza ko ibi bizakomeza. Nshaka kugukunda kunda ntuzapfe ejo, aho unsize ariho uzansanga. Kugumana nawe mfite raison, raison, raison. Oh, je t'aime infiniment. Tout mon cœur et mes sentiments, erega nakabuza. Gusa hatiyongereyemo ubushake bwo gukora umuryango. Hanyuma ibyo nitumara kubiganiraho, turaza kureba igice: ese babana bate mu rugo? Ndumva abantu bari aha harimo abashyingiwe kera, bashobora kujya inama bati: "Mu rugo babana gutya." Hanyuma n'amategeko agira icyo abivugaho, ubundi dukomeze. Igice kibanziriza icya nyuma ni ukuvuga ngo: se iyo kubana binaniranye, umuntu azaba imbata y'ahantu ahaba atahishimiye, ahaba ababaye iminsi yose y'ubuzima bwe bwose? Abanyarwanda baravuga ngo ijoro rimwe rigorwa imbyeyi. Ubwo rero niba umuntu kubana byanze, tandukana nawe. Batandukana gute? Igice cya nyuma rero ni ukwemera kurahirira ibyo wemeye. Ni ibyo ngibyo turi burebere hamwe, tukabyihutisha, ariko kubera ko système uvuguruwe, kuko umuco urivugurura. Umuco wavuga ko umuhungu ariwe urambagiza umukobwa, ndetse wanamurambagiza ati: "Nzabanza mbaze ababyeyi." Si byo tica? "Nzabanza mbaze ababyeyi." Iyo yabayeho nayo. Hanyuma mwanagera no mu rugo, hagira akantu kamwe katatunganye, ngo: "Ubu se wanzanaga ngo kwenda iki?" Urumva ikintu cyitwa kuzanana. Ubu rero noneho ibigezweho, ari byo uyu munsi turiho, nta mugabo, nta mugore, urugo rurangana. Uko barambagizanyije ntitukuzi. Umugabo yarambagiza n'umugore yakora iki? Yarambagiza. Uwo ari we wese yashima undi. Ubu rero nta n'ikibazo turi bubaze ngo: "Se ninde warambagije undi?" Nimwe mubizi. Ariko yakurambagiza, nawe ugerekaho kwemera, nawe wamara kwemera, nawe ukarambagiza, hanyuma mukafata umwanya, mukaza imbere y'umwanditsi w'irangamimerere, mukemera ko mwarambagizanyije, mwanemeranyije, maze ubundi tugafatanya kubashyingira. Ubwo rero icyitwa ubushake, ndizera ko nyuma y'ibyo byose tuvuze burahari. Ntibuhari se? Nibyo. Ubwo rero icyo gice tukirangize gutya. Rero ku gice cya kabiri cyitwa ngo: se aba bantu bacu tugiye gushyingira, ese amategeko abemerera gushyingirwa? Kugira umuntu rero yemererwe gushyingirwa, hari ibintu agomba kuba yujuje bine hafi ya bitanu. Icya mbere ni ukuba ari mukuru. Ibyo bifite impamvu. Umuntu iyo ari mukuru aba yifatira icyemezo, hatagira akantu gato kaba ngo: "Ariko mama yaranshutse," ngo: "Papa yaranshutse," ngo: "Umuturanyi yarambeshye," ngo: "Iyo mbimenye sinari kubikora." Hari n'abanshuka akambwira ati: "Rwose nkurikije ibibazo nagize," ati: "Iyo mbaye," ati: "Nari kuzipfira ndi umusore." Kandi ntamureke, agakomeza akambeshya gutyo. Rero ni ngombwa ko gushyingirwa bikorwa n'umuntu ukuze, akifatira icyemezo. Hanyuma icya kabiri, umuntu ushyingirwa n'utarashyingiwe undi, cyangwa se akaba yarashyingiwe undi ariko bagatandukana byemewe n'amategeko. Hanyuma icya gatatu, umuntu ushyingirwa ni umuntu udafite isano ya bugufi na mugenzi we. Kubera iki? Igihugu cyacu harya cyitwa nde? Cyitwa nde, mada? Cyitwa u Rwanda. U Rwanda rero bivuga kwanda, kwanda rero bivuga kwaguka. Igihugu cyacu kizahora cyaguka. N'ubu iyo dushingiye umuryango tuba twaguye imiryango, iyo tugize ibyo dukora byose tuba twaguye icyo gice. Bityo rero igihugu cyacu kizahora cyaguka, kandi ntabwo cyakagurwa n'abantu badafite ubushobozi bw'imitekerereze. Ubwo rero tuba dushaka ngo igihugu cyacu kizagurwe n'abantu bafite imbaraga, cyane cyane z'ibitekerezo, nibura bikaba bafite ibitekerezo byiza bikomeye. Kugira ngo rero ibyo bishoboke, ntabwo twashyingira abantu bahuje amaraso. Yewe no ku matungo, iyo tuyahuje afitanye isano, ntabwo abyara ibintu bikomeye. Ubwo rero abantu bo byaba ari ikibazo. Hari abajya babyarana n'abana babo n'abandi, ugasanga babyaye abantu banze gukura. Kandi muri iki gihe turimo turarwana n'icyo bita kugwingira. Ubwo rero ntabwo twafata abantu ngo twemere ko bagwingira bihereye mu muryango. Byaterwa n'izindi mpanuka, ariko iyi ngiyi yo guhuza amaraso ikavamo. Siko tubyumva kimwe? Icya kabiri rero, kuri icyo ngicyo. Icyo dusaba, nk'uko nabwiye ko igihugu cyacu ari u Rwanda kandi kigomba kwaguka, hari n'ikindi tubuza cyitwa gushyingira abahuje isano, ntabwo bahuje igitsina, kuko nabwo ntabwo twaba tugiye kwagura ngo ze cyakagurwa n'abahuje ibitsina. Ni ukubana gutyo gusa ariko bidafite intego. Icyo gice rero cya kabiri ndibwira ko nacyo nta kibazo tugifiteho. Ubwo nizere ko amasano mwayavuganye, kuko dusigaye dufite ikibazo gikomeye aho umuntu ashobora kuba afite mukuru we cyangwa musaza we cyangwa undi, umwe akaba Igicumbi, undi akaba Ngoma. Abo bantu iyo ucunze neza usanga abana babo bataziranye. Rero ni byiza ko baganira kugira ngo hato tutazahuza abahuje isano. Icyo ni icyo ngicyo. Hanyuma igice cya gatatu kiravuga ngo: se ko bafite ubushake, amategeko akaba bemereye gushyingirwa, ese bo bafite umugambi wo gukora urugo? Aha niho ruzingiye ingata rero. Niho ruzingiye ingata. Nakavuga ati: Reka nshyingirwe mbone uko nigira mu kintu runaka." Oya, gushyingirwa bigomba kuba bifite umugambi wo gukora urugo mu buryo bwemewe n'amategeko. Muri ibyo rero turavugamo n'ikintu kijyanye n'itegeko. Aho ngaho ni itegeko nshinga ryabyanditswemo, itegeko twaritoye 2003, murabizi, turivugurura 2015. Ingingo rero tutindamo gato mu bika nka bitatu ni ingingo ya 16. Rero turamutse tuyisomye, igika cya mbere kivuga ko umusore umwe ashyingirwa umukobwa umwe, cyangwa umugabo umwe ashyingirwa umugore umwe. Ntabwo ari bya bindi ngo imfizi ntiyimirwa, ngo iki. Oya, itegeko rivuga ko umugabo umwe ashyingirwa umugore umwe, umugore umwe agashyingirwa umugabo umwe. Ni uko amategeko abiteganya. Ibyo rero bivuze ko niba uri umugabo ukaba urambagije umugore mukabyemerana, cyangwa se ubwo nimvuga umugabo mwumva umusore n'umukobwa, byombi biravugitse. Ubwo ni ukuvuga iyo ushingiwe emera uwo, nta bandi, nta ku ruhande. Ubwo rero Jean Ntabyenda na Donata, ndizera ko nta bandi basore, nta bandi bakobwa, abanyu muhagarariye aha. Nibyo se Jean? Rwose uba urahagaze, feri urayikanze, niba wajyaga unegenda ubwo uhagaze aho. Hanyuma Donata nawe ni uko, niba wajyaga aho ugira ujya, ubwo feri urayikanze. Ubwo ni ukureba, umwe akareba undi, mukajya inama, mugakora ibisabwa umuryango byose mushyize hamwe. Ni uko bimeze rero, kandi twizeye ko ariko bimeze. Hanyuma ibyo hari icyo njya nongeraho kitanditse mu mategeko cyane. Ndibaza ngo ko Jean mbizi, abagabo turambagiza, ijisho ryacu ryicara rigenda, ko Donata nzi ko ijisho ry'abakobwa muri iki gihe rireba naryo, Donata, ni iki kintu cyatumye umwiyegurira ukavuga uti: "Muzaniye gitifu"? Ndashaka ibintu nka bitatu bivugitse ariko zima. Ubwo ntangiye kubara. Icya mbere ni icyo, icya kabiri? Urukundo mwarusanze. Wowe rwo ibitekerezo bizima nibyo bibyara urukundo, ariko ubwo wumva unamukunze nacyo, ubwo ni icya kabiri. Icya gatatu? Ni mwiza. Iyo ni uburanga, afite uburanga. Kaci kaci, mukomere amashyi. Akubonyeho uburanga, akubonaho imitekerereze myiza, maze ibyo byose niho akumva anagukunze. Buriya niyo mbwira abantu ngo kumva agukunze, hari akantu njya nkura hahandi umuntu agera akagukubita, hahandi umuntu akubwira ati: "Tu sinari nkuzi igihe ki," akicuza. Oya, findi findi rutwa naki na sararoga, muratandukana gusa biremewe, ubuzima bugakomeza. Hanyuma rero igice gikurikiraho ni uko itegeko riteganya ko mu gihe mwabyara abana mugomba kubarera kimwe, nta gusumbanya abana. Ariko iyo dushyingira, dushyingira abantu babiri, ntabwo dushyingira abana. Dushyingira umugabo n'iki n'umugore, umugore n'iki n'umugabo. Ibyo abana babonetse nibyo, batabonetse nibyo, ni uko nguko bigenda. So, numva rero icyo gice nacyo turagishoje. Igice cya gatatu: babana bate mu rugo? Uwavuga uko babana mu rugo akagenda ashyiraho umurongo, umugabo n'umugore bategetswe kuba ahantu hamwe, ariko kubwo kujya guhaha. Ukabwira mugenzi wawe akaba yagenda, biremewe. Ariko ntiwakifata ngo wigendere. Iyo wigendeye ukarenza amezi 6, icyo gihe uba ugaragaje ko urugo warwanze, ruba ruvaho. Ubwo rero muzabane ahantu hamwe, mu cyumba kimwe, no mu ishuka imwe. Hanyuma bavuge cyane muri iryo tegeko ritungaho agatoki, icya mbere ni ubusinzi. Nta muntu washyingiwe wemerewe gusinda. Aho rero murebe hanze hano uko bimeze, niba nta basinzi b'abagabo babaho cyangwa abasinzi b'abagore babaho. Bimeze bite, Brown? Nta basinzi b'abagore dufite, nyamara itegeko rivuga ko nta muntu washyingiwe wemerewe kujya gute? Gusinda. Kuko iyo usinze, iyo ukiri umusore wisindira wenyine, ariko iyo umaze gushaka usindira nk'abantu batatu. Witwa umusinzi, umugore we akitwa umugore w'umuki? Umusinzi. Sobukwe akitwa sebukwe w'umuki? W'umusinzi. Ubwo urumva uba ufashe intera ndende. Rero ubusinzi ntabwo bwemewe. Icya kabiri ni ubusambanyi, ariko bukaba bwa busambanyi bufitiwe ibimenyetso, atari bambwiye, nabwo ntibyemewe. Icya gatatu ni ubujura, nabwo ntibwemewe. Ikindi ni ukwiyandarika uko ariho kose. Iyo umuntu yashyingiwe agira uko ahindura imyitwarire. Hari aho warya gutaha kongera kurya, hari ibyo wavuga gutangira guhina, kubera nyine ko wagize izindi nshingano, ariko bidakwiye ngo wibombarike, ariko nibura ukamenya ko wagize urwego ugomba guharanira ubuyobozi bw'urugo rwanyu. Icyo gice rero nacyo ndumva icya nyuma, ijambo rya nyuma risoza muri iyo nteruro rivuga ko mubujijwe gushyiranwaho inkeke. Sinari mbizi, sinari nzi. Uvuze icya mbere, ubwoko bwa kabiri bw'ibiryo, ngaho umwunganire: ibyubaka umubiri. Icya gatatu n'ibirinda iki? Indwara. Rero umugeni nawe mugabo, ku meza yanyu ibyo bintu bigomba kuba byuzuye. Niko u Rwanda rubishaka, kugira ngo abantu bacu bagire imbaraga: ibyubaka umubiri, ibirinda indwara n'ibitera iki? Imbaraga. Rero musanga rimwe na rimwe twirengagiza ibirinda indwara. Ibindi turabirya, ndabizi, ariko ibirinda indwara turabyirengagiza. Ni ibiki? Ni iki? Ni imbuto. Ni iki? Ni imboga. Niyo mpamvu mu Rwanda twashyizeho gahunda yitwa akarima k'iki? K'igikoni. Burya kugasuzugura no kwihemukira. Ubwo rero mugeni, nawe musore, nawe mugabo, nawe mugore, mugomba kurya ibiryo birinda, byubaka umubiri, bituma umuntu agira ubuzima buzira umuze. Ibyo rero ndabikurikizaho icya kabiri mu bijyanye n'urupfu, ikintu bita kwizigama. Iyo utizigamye uhora uhangayitse, akantu kakoma uti ndapfuye. Ubwo rero ntabwo ari byo. Hanyuma icya kabiri gitandukanye abashakanye byemewe n'amategeko ni ubusambanyi bukozwe n'umwe muri bo. Aha rero sinavuga ngo ninde wasambana, uwo ari we wese byaba, ariko tugomba kubyirinda, kuko iyo usambanye buriya uba ubwiye mugenzi wawe uti singushaka. Niko mu Kinyarwanda bavuga ngo, nimbivuga ndi kuri mikoro muraza kuvuga mutabitahana, reka mbyihorere. Ariko ubundi iyo umuntu agutaye mu rugo akajya ahandi, aba aguhaye ubutumwa, aba akubwiye ko atagushaka, si byose? Aba akubwira ati uyu nguyu niwe nshaka. Ubwo rero mugomba kwirinda izo ngeso n'ibiziganaho byose. Hanyuma igice cya gatatu gitandukanye abashyingiranwe byemewe n'amategeko ni uguta urugo ukigendera. Ese ni bande bata ingo cyane cyane ubwiganze? Muzehe, tubwire, ndabona uri mu myaka mikuru. Ni bande bata ingo? Ni abagabo, ni abagore? Ku bwiganze ni abagabo. Impamvu bata ingo ni iyihe? Abagore burya uko bashatse barahinduka. Uje afite mu nda hato ejo ni hanini. Uje kubera inshingano nyinshi abagore baba bafite mu rugo, ariko umugabo we yibereye hariya ari ngarama. Abakunda guta ingo rero ni abaki? Ni abagabo. Twabyirinda rero. Ariko guta ingo cyane cyane, urugo ruba rwabaye rubi, kandi inshuro nyinshi bigashingira ku mbyaro nyinshi. Burya mu Rwanda amategeko yavuga kubyara abana batatu, uwa mbere akitwa imfura, uwa kabiri akitwa ubuheta, uwa gatatu akitwa ubuki? Buhetura. Guhetura ni iki? Si ugusoza? Mu buryo nyakuri uwo muntu bamwita bucura. Ubwo rero kujya kuzuza isi ntabwo ari byo. Iyo ugaye abo bana ukinjira mu cyiciro cya kane, ubwo ibyo ngibyo twazabiganira ubutaha. Iyo winjiye mu cyiciro cya kabiri cy'urubyaro, kane, gatanu, gatandatu, hanyuma itegeko rikavuga ngo ry'umuco, nurenza gatandatu umwana ntumuhe izina rihwanye n'inemero ye, azakenya abandi bapfe, si byose? Niyo mpamvu wa karindwi bamwitaga nde? Nyandwi. Umunani Minani, Nyaminani. Uwa cyenda Nyabyenda, dufitemo na Narisisi. Uwa 10 Macumi, Bucumi. Uwa 11 rero wabaga wakabije, icyiciro cya gatatu kirenze, bati wasaguye igihugu, wasaguye umuryango, uzajyane, bakamwita miki? Misago. Rero ibyo ntabwo ari byo. Hanyuma ikindi gitandukanya abantu mu buryo bwemewe n'amategeko ni ukudahahira urugo, mukicishanya inzara, cyane cyane bituruka ku bintu byitwa guhimana. Icya nyuma rero ni inkeke. Kubera umuntu avuga: "Sinari nzi ko iwanyu bacuragura, sinari nzi ko iwanyu baroga, sinari nzi ko iwanyu murya cyane, sinari nzi." Ibyo bintu byitwa "sinamenye" mu rugo birabujijwe. Mu rugo hagomba kuboneka umunezero w'abashakanye, sibyo? Ariko nubwo mvuze ibyo bintu byose, Nyabyenda na Dukuzumuremyi Donata, buriya umuntu uko ateye, nta marayika uba muri iyi si. Umuntu agizwe n'ibibi, akagirwa n'ibiki? Iyo ushaka kubaka urugo rero, umenya kubakira ingeso inziza n'inyi n'imbi. Ahubwo imbi mugaharanira ko zigabanuka, zicika. Ariko nushaka kubona marayika ahagaze aha mu isi, uzamubura. Ubwo rero mufashanye. Icyo umwe adatunganya, undi agitunganye mu izina rye. Icyo umwe adashoboye, undi agikore mu izina rye. Icyo mubona gisaba kuganira, mwicare ku meza. Urugo nta kamara rugira, mubiganire, mubone igisubizo cyatugirira twese akamaro. Hanyuma rero ubwo igice cya nyuma tugiye gukora ni igice cyo kurahira. Rero icya mbere mba mbibutsa ni ukumenya ko igihugu cyacu, kugira ngo igihugu kibe igihugu, kiba gifite ibirango bitatu. Ikirango cya mbere ni idarapo ry'igihugu, ikirango cya kabiri ni ikirango cya repubulika, ikirango cya gatatu ni indirimbo y'igihugu. Aho hantu ibyo birango byose, umuntu ushinzwe kubirinda ni Perezida wa Repubulika. Aho bihagaze rero, tuba duhagaze mu izina rye. Hari abantu rero bahakinira: "Njyewe urabanza ureke njye ndeba muri telefone, njyewe ndagira." Biriya bintu ni ukwica amategeko. Iyo ugiye hariya usoma ibyanditse, amasezerano, wayasoma neza tukagukomera amashyi. Gukoma amashyi ni ikimenyetso cyo gushima mu Rwanda. Wabyica ugasubiramo, nta cyaha gihari. Bya bindi rero ngo urasubiramo, singira gute, sinsubiramo, biriya ni amakosa. Ariko cyane cyane aba yatewe n'umwanditsi w'irangamimerere. Maze kumva icyo amategeko ategeka abashyingiranywe, nemeye nta gahato ko wowe Dukuzumuremyi Donata umbera umugore, tukazabana uko twabyiyemeje kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya. Donata, maze kumva icyo amategeko ategeka abashyingiranywe, nemeye nta gahato koko wowe Nyabenda Jean umbera umugabo, tukazabana uko twabyiyemeje kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya. Hanyuma rero ubu noneho ni wa mwanya. Neza, noneho n'izo ndabyo ku mugaragaro neza, ko mutaba ukomeye amashyi, ngaho mutwara. Z'umuremyi Donata bagiri imbere yanjye mu ruhame rwa benshi, nemeje ko kuva ubu Nyabenda Jean na Dukuzumuremyi Donata bashyingiranwe nk'uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya. Twagira ngo rero tubashimire, hanyuma mufate icyicaro mwicarire. Ni umuntu wo gushimira. Iminsi mike rero abayobozi nibaba badusaba ngo dutoranye, ubwo uzasanga haje ba bandi ntiriwe mvuga amazina, niba ari ugufindisha, niba ari ukugira gute. Ibyo bintu ntabwo bikwiriye kuturangaza. Dukwiriye kujya muri gahunda yacu neza, tukayikora mu birori, tukayikora mu byishimo, ibintu byacu bikazaba bimeze nabyo nk'ubuki, ubukwe, sibyo? Nta muntu ukwiye kureba ku ruhande, yaba umuto, yaba umukuru, twese tuzabigiramo bikagenda neza. Icya nyuma, urugo, iyo tumaze gushinga urugo nyuma, nawe Donata, ubwo abari barifuje kurambagiza Donata, ubwo ntabwo bishimye, areba ati aramudutwaye cyangwa nawe aratugendanye, bararuhagurukira. Rero ubu rero ugomba kurinda urugo, ugomba kurinda urugo. Umuntu uzakubwira kuri uyu mukobwa, zamubwire ko nta maneko wamushyizeho. Hari uwo ufite maneko se? Wasamubwira ati reka reka, ntabwo wicarane na mugenzi wawe. Perezida wa Amerika, ngira ngo ni Menyere Clinton, bambuje kumubwira ko umugore, baramubwira ati umugabo wawe yasambaniye mu biro, koko uwo ni umugabo? Igisubizo yabahaye ni cyiza cyane. Yarambwiye ati reka buriya umukobwa dukunda umugabo wanjye, asa neza cyane, ati buriya niwe wamwibambajeho, atari ko buri bwo byamenyekanye ntazongera. Mwumva igisubizo, ariko mwagera mu gikari cyanyu atari ku bintu byakuvuzweho. Baby, let me show you que je t'aime. Tugihura byari nk'abateme. Kuva ubwo nameshe kamwe, ndi mu nzira ifite ireme. Ah, umuntu nakunze birenze, mu mutima ntuma n'agahenge. Rirarenga rikarasa, ndi kugutekereza. Buri mwaka tuzajya dukatakata keke, tujye buja twirira inyama n'imikeke. Niyo zahindura imirishyo, iyi love is a whole magical. Nza kubera butari isuku yobya uburari, sinza kunda undi uhari, baby. Gira wanna dance tonight, me and you, let's go dance tonight. C'est la vie, c'est la vie. Gukundwa nawe no kubana nawe, c'est la vie, c'est la vie, oh, yo. Kwa sababu nanipenda. C'est la vie, ni nka paradis kuza nawe, kugumana nawe. C'est la vie, c'est la vie, oh. Sitokutenda. Kuva umunsi unsambaguza, umutima uhora ukumbaza, nibuka unganiriza ko ibi bizakomeza. Nshaka kugukunda kunda nk'uzapfa ejo, aho unsize ariho uzansanga. Kugumana nawe mfite raison, raison, raison. Oh, je t'aime infiniment. T'es tout mon cœur et mes sentiments. Erega, nakabuza, nutsikira nzagusindagiza. Nza kubera butari isuku yobya uburari, sinza kunda undi uhari, baby. Get I wanna dance Tonight, me and you. Let's go dance, sababu nanipenda. C'est la vie, c'est la vie. Gukundwa nawe no kubana nawe, c'est la vie, c'est la vie, oh, yo. Kwa sababu nanipenda. C'est la vie, ni nka paradis kuza nawe, kugumana nawe. C'est la vie, c'est la vie, oh. Sitokutenda. Ukurushaho kunyigisha, niko nanjye ngenda nkubahisha nasanze. zawe. Nkoresha ibyo ushaka gusa. Impa amahoro n'umunezero. Sinabasha kubaho nakureba. Kujya kure yawe niko kuyoba. Ijambo ryawe riganje umutima wanjye. Ni n'umwe wankunda nkomere nkawe. Wahinduye ubuzima bwanjye bwose, Yesu we. Uri mwiza cyane we. Uko wansanze, uko niko wankunze. Ubu numva nisanze. Uri mwiza cyane we. Amaso yanjye yabonye ubwiza bwawe. Niyo ndirimbo yanjye. Uri mwiza, Yesu we. Iyo ari we uvugishije amatwi yanjye, numva anyuzwe. Iyo numbiriye aho uri honyine, numva ituze rinyuzuye. Wanyujuje n'urukundo rwawe, igikombe cyanjye kirasesekaye. Ijambo ryawe riganje umutima wanjye. Nta n'umwe wankunda nkomere nkawe. Wahinduye ubuzima bwanjye bwose, Yesu we. Uri mwiza cyane we. Uko wansanze, uko niko wankunze. Ubu numva nisanze. Uri mwiza cyane we. Amaso yanjye yabonye ubwiza bwawe. Niyo ndirimbo yanjye. Uri mwiza, Yesu we. Ubwiza bwawe. Uri mwiza, Yesu, yeah. Uko wansanze, uko niko wankunze. Ubu numva nisanze. Uri mwiza cyane we. Amaso yanjye yabonye ubwiza bwawe. Niyo ndirimbo yanjye, Yesu we. Uko wansanze, uko wankunze, nisanze.